Makuru atari uva mbigiye kuguhereza. Rujanjoro. Rujanjoro. Meze ute, musaza? Komera, komera, komera. Ngo kwanduza ukamukanoherera. Rujanjoro. Akora kuze. Narakuze se ubu ngubu? Rujanjoro. Jewe mwenye n'ibyanywa byariye. Amakuru. Ko mwanzindukiye? Game over. Nari kugusuraho gatoya ngo nkuganirize amakuru mbonye. Wa mukobwa wawe kwa Nsayu. Washize kwa Nsayu. Ndi kumwibuka. Wandi mutoya. Sinda yarayimuteye kera. Uvuze ngo? Wa mukobwa wawe washaje kwa Nsayu. Ngo utajya mu kwanyinda. Ariko mwene sobyaga nahura n'akaga. Nango ni wo mugore mukuru unamuhaye unamushingiye. Wa mugore mukuru Umukobwa sinda mukuru. mwemwe. Agakobwa gatoya kangira bishuko kakanyanyeyo. Ariko Mana yanjye, Mana yanjye. Mana ugiye gutuma mvungwa. Oya. Oya, mbwira. Ngwiki. Aho ko wisara udasanga Linda yari afite yayibyaye. Kuko njiye yaratwite. Ariko Mana yanjye. Uzi, umva nkubwire. Jewe ndi umusaza kandi ukomeye cyane. Ndashikamye. Oya, tuza. Ngiye kuri umuhungu wanjye mbese nga namwite Imana nigike. Ngiye kumukubita. Basanga bakora naranamwishe. Danga gutya. Zayo inda me. Oya. Akaza kwafo uvuze ngo Zayo. umukobwa wanjye bamuteye inda. Ndakora tukaga gutaraka. Akira agakoni kawe utaza kukibagirwa. Mana we. Wowe tuza ngubwire ukuntu bigenze neza. Mana, oh, no, tuza. Tuza banza Akobwa nkubwire. kanjye disi. Oh, Mana we. Akora nzikaranye we. Umva ngubwire ko umusaza cyangwa ntigendere reke. Oya, bwira ukuntu byifashe. Umva je rero. Je ndi guhengereza hariya, urikumva? Sayu agize ngo agiye kubibwira umugore we mukuru. Mukuru. Barabyakira neza. Amukubise urusheti arambara aho hasi. Mana, Uzi ibintu ndagukora namukoreye? iki? Nacumuye iki? Oya, tugende. Ujye kumva shamo ukuntu mbese udasanga nanamwishe. Mbese wambaye umuvugizi. Nga tugende. Tugende, tugende. Data we. Iriho. Iminsi myinshi. Kuri twese rero, muganga, nari nguhamagaye kugira ngo tuganire kuri cya kibazo. Kimeze ute sasa? Urabizi yuko cyagiye wandeye inda, none ndagira turebe uko twabigenza. Izo zo nari nsanzwe mbizi. Aho turebe uko twabigenza biragoye. Ahubwo ni ukuvuga ngo dore kiriya kigabo cyawe ni igikene, sibyo? Ngo yewe kandi ngewe mfite amafaranga, ngo tugiye kumugerekaho ino nda, mubwire ko ariye n'umwana umwandikeho, nge nzanda ndaguha amafaranga ku ruhande. Ntibidakunda. Oya, Ntibidakunda. bizakunda. Bishobora no kudakunda. Ese amafaranga ngenda yifitiye rega. Kanza nkubwire imbogamizi rero, kubera uzi yuko rero waratubujije kuryamana, nanone ndi kumva ibyo bintu nabyo bigoranye. Wowe urabona bigoranye? Umugabo wawe Tsayo ntanamwica da, naho warimwe akavaho agashobora agapfa. Oya, nanone ntabwo nakemera guhuga umugabo wanjye. Musi nyine. Ayo makosa yangana gutya, ubwire guca umugabo inyuma, ubwire no kumwicisha. Oya, ndi umuganga gakondo, nahita murangiza vuba vuba nda nubwo bakigera banabimenya. Ati kuba uri umuganga ni ngombwa kujya urica abantu? Oh, ntusi none mu gihe ashaka ko kutwivangira mu byacu byo turimo, twamurangiza. Oya, dushaka uko tubigenza ariko utanyicira umugabo. Oya, reka tumurangize. Oya, ibyo byo ntabwo nabyumva. Nyine niba udashaka ko apfa, reka tumugerekeho uwo mwana, njye nza ndaguha amafaranga ku ruhande, tunakomeze twikomereze ibyacu mu banga, ariko wowe utanemerewe no kuryamana nawe, kandi uwo mwana nari kumumushinja. Mana Nyagasani, Mana Nyagasani, kubera ko ibi bintu uba wemeye ko bibaho, kubera ko wemeye ko bibaho, Mana Nyagasani. Inda ngo nibayinjinje, nabwo ngo nibumva ngo bitari kuvamo, nibarangiza ngo banongereho kugira ute, ngo kunyica. Umugore ariko wangambane. Nyine mbonga ntabwo mbizi. Kumana. Ariko Ubundi Mana bibaye hano. Sinemera kubagaho ubagaho aho uri mu ijoro. Ibi bintu Kuba wemeye ko aba bantu mbafata, babafata bari kugambana ibi bintu. Mana, Ufashe bande se bari Mana, kugambana? Urarenze, urarenze. Hari ikintu uvuze ra? Uwafashwe niwe Nimba gisambo. ntibyavuzwe ni wowe wabikoze. Hari ikintu uvuze kuri twe? Nuko ndazi no kurikodinga, mba nabayikodinze. Mbese ubu rikodinze ibihe byo tuve turi kuvuga si iby'imiti? Inda ngo yaguteye inda, uyu muganga yaguteye inda. Condition mwambaye zo kuba ndemerewe kuryamana n'umugore wanjye paka umwaka gushize, muganga ndabizi yaguteye inda. None na nyuma yo kumva ko iyo nda bidahagije kuyinjiraho, ngo byaba ngombwa ari gukosha ngo munyice. Ubyumviye? Mana, urakoze, uhabwe icyo mve mbishe hano, nabishe kuva kare, nababonye. Oya, ntabwo wigeze tubona, uretse twigeze kuvugaho wewe. Ibyo ngibyo uri kuvuga ntabyo twavuze. Turi kureba mugo, turi kureba iyo mugo. Ikintu wigeze uvuga. Njyewe Oya, nta kintu cyo nakwica njye Ariko uwo mugore kuko nta kintu twigeze tuvuga. Mugasi uri kureba. Mbe ndi kumuganiriza ku by'imiti. Mana, ni ukubera iki koko? Ni ukubera iki, Mana, ibi bintu wemeye ko biba hari? Mana nyagasani, Niyahure byibura mbahe amahoro. Oya, reka kwikarisha. Nose uduha amahoro, sindi kuvura basi. Nose kuvura umugore wawe ni icyaha? Tugiye, ndakujyana kwa muganga, ngenda kujyana bagupime tumenye ngo iyo nda ni iyande, na muganga twese tunaragenda. Tugende pe. Munzokere no mu nzu, munzokere mu nzu. Oya, tugende. Musohoke mu nzu yanjye. Burya nzigaye ndajya gushaka ibiraka, kandi ko Imana irananye imyanda wo guhinga ngagaruka. Ubwo hano ibyo muva muganiriye sive. Ibihe si ibihe ko ari ibihe, tuve turi. Musohoke, muvire no mu nzu. Tugende. Muvire no mu nzu. Tuve turimo. Muvire mu nzu, ngiye hano tugende kwa muganga, ngiye bagupime. Ngwino tugende. Ndavuga ndemera ko tujya kuri muganga, turajya ku baganga ba leta kuri mituweli. Kubera iki si njyewe ndajya nta miti ngira? Turajya kuri mituweli. Oya, tugende. Baraduha igisubizo kizima. Tugende, mfite ibipimo, twipimishe, man. Turi kureba, ndago ngiye ibi bintu nabyemera. Ibyo by'ibipimo byawe ndewe ndabizi, wowe uri igipfumu, uri ikizima, ndago nakemera ko Oya, bambimira ibintu. Sawa. Cyangwa undi reka ngwereke, mwajye kwa muganga mutajyayo, ngereka ngo uri inshingano zanjye ngenzi ukuntu ndabigenza. Eh, bigenze ko rero. Ukuntu ndabigenza, njye ndago nakemera ko ari wowe umupima, ndago nanabyumva. Oya, ndamupima. Gusa ubundi hari ikintu Ngo mushaka kunyica? Mana, urakoze. Ukurikira Urakoze. ahise. Ndabamenye. Araho. Ndabamenye, ngenda ndabamenye. Ubundi ni ngombwa ngo njye mbajyane kwa muganga. Ibyo ngiye gukora ni njye ubizi. Ibyo Genda. ni Ujonjora ahatuye ndamuzi, siko ahatuye ndahazi. Mwambo. Oh my God. Ndababwira. Mukomeze. Ubundi narangije, mana, njye narangije kubona ko ibibazo byose njye biri kubaho. Noneho nyuma y'uko njyewe mushiki wawe bigaragaje ko namuteye inda, nawe ubwo wahitewe na muganga, komezanya n'abapfumu. Muganga si muganga. Komezanya n'abapfumu bawe. Eh, sawa, wamaze kundebera di. Uracanye, komera cyane. Yewe, ubwo usanze ngiye nawe nze ndi gufunga ibyo ngiye. Ubwo ugiye? Eh, buriya. Imana ishimwe kuba nkubonye pe, Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Hazabuze gutanga mve ngiye kubera ko Ndacere ndananiwe. hari utugahunda twinshi two mve ngiyemo. Rero wa mugabo we w'Imana, yewe zuzi nk'ibintu uzi ngo by'isi biba byiyoroheje. Nge nyine impamvu nje kukureba ni ukugira ngo tuganire. Umuntu ngewe wumva ateragaho urugero kugira ngo umbwire inama, ndabizi ngo uziguze iki singo. Iyo umuntu yiyahuye, byibura saba atanze amahoro hano ku isi, saba asigiye abantu amahoro y'icyo bari bashaka kugeraho. Ndetse ubiyahuye? Nta muntu wiyahuye. None Iyo se umuntu avuye mu ibyo buzima uri kubivuga? bw'uwundi akagenda, saba ari ikintu cy'igikorwa cyangwa se cy'ubutwari, byibura ngo mbimenye. None ninde ushaka kwiyahura? Nge menya ngo nose ubundi akangubaza akabazo gatoya: iyo undebye nyitegereze, uturuke ku maguru uzamuke, ubonaga mfite akamaro n'agaciro? Bari ko ari akamaro ufite. Ndakoda. Nanjye mbona ufite akamaro. Ngewe reka nkubwire. Ariko iyo turi gusangira icupa mbona ndakamaro ufite. Ari bubobo. Akamaro pe, akamaro ngagiraga ku icupa ko ngende kugira ngo ngubwire ngurotorere ibintu byanjye, umve aho biva n'aho bijya. Dore umugore wanjye, dore muganga, uno muganga mupfumu waha hepfo. Ndamuzi, wa wundi umwe muremure, ndamuzi warahetse. Umugore wanjye twavuye mu murima agwara igicuri, muganga aje kumuvuza aravuga ati ngwiye kumuha imiti ariko hagomba gushira umwaka mutaryamana. Umva ko kandi umugore wanjye. Ubuse hari ikinze n'ibikira. Narabyihoreye ndihangana, ibyumweru bishize numva mbuze amahoro nyine nk'umudu w'umugabo. Muganga aragumya amushyiramo imitima mibi pe, ndetse kuvuga ngo ku mugore ko yankubise igipfunsi cy'umutima. N'ubu de hano narabyimbiwe kubera kumukora, narabyimbiwe umutima ndi wareba. Ubuse aba baganga noneho baturutse mu kihe gihugu? Noneho Kigali umuganga biri kwibaza. Umunsi umwe ndaza mvuye kwa Rujonjori, kwa munyine, kwa se wa mukobwa wa mugore wanjye, afite akandi kana k'agakobwa. Nanjye n'umushe nyine ikosa nakoze n'umushe ndabona kuba mwako gahinda, njya kukazana, ndakazana ngo kaze kabi iwanjye. Birumvikana. Birumvikana buraca ngenda rero wowe wumvaga ibibazo byanjye ukabitega amatwi, nashitutse ako kana k'agakobwa ka Rujonjori gateye inda. Ni ukuri pe. Kandi pe nawe uri kubyumva, ndo kari karaba kari mu nzu, kandi umugore we yarahawe ama conditions, yaremerewe kugagenderaho, ngo nihangane ibyo bintu nzihanganire. Wanamuteye inda? Yarayigateye pe. Njye nari nzi ngo mwakoze ibyo ngibyo gusa birarangira, ntiwamutera inda. Sinzi nawe ukuntu yayisamye, yari kuyikwepa cyangwa akanga no kuyifata. Siyabikubwira ko Babikorera yayifashe. ku byendo no siyemereye iki kuyiterwa, yarayobewe ko atari umugore. Abantu bakoraga ibintu batabanje gushiramo ubwenge. Ibibazo byagiye bimbaho byinshi, ndi kwitekereza nkavuga ati: "Imana niyahure, nabuze umugozi gukomeye hano, ndamasine ufite." Nese njye ndacyari kuba uriya mukobwa kari igicucu, yemeye iki kayifata iyo nda? Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Yabikora gusa iyo nda akanga kuyifata. Si wowe wari uri kubiyobora ibintu byose? Ubu uzi ukunda arayitwita n'ukunda atarayitwita. Muganga nigeze kuza, nzanga asohotse mu nzu yatutukanye, yambaye inda, arambwira ngo avuye ngo gutanga umuti. Ndavuga ati: "Koko wasanga uvuye kugutanga." Ndapimiranya, ndavuga ati: "Wasanga koko nta kintu cyabaye." Ngira agahinda, ariko ngagumana menya nari nasinze, sinzi ukuntu nari nabyoroheye. None umugore wanjye namubwiye ukuntu nateye mushiki w'inda, yangubise imbwa y'urushi y'amajiri. Reka n'ubundi kuvuga nkumvikishije imyaka iri. None we ndaje nzanga we na muganga bari kuganira mu kanya mu gitondo, mu masaha 4, nasanze we na muganga bari kuganira. Bari kuganira iki? Noneho rero nasi ni imiti yari ari kumuhari. Sha, none ashobora kubivuga neza izina ry'Imana, byo birakaze. Sinizi, umbabarire, ntibabe bararyamanye, ntibabe bararyamanye wa mugabo. Mana, koko ni ukubera ko ibi bintu ari nke biba byemeye kubaho njyenyine, nta bandi bantu bari ku isi ngo tube turagabana bino bibazo? Ibaze ko yamuteye inda, na nyuma yo kumutera inda bari kwiga inama, nasanze nabafashe njye nabifatiye, nibwo amahirwe Imana yambaye. None ubwo ni indibiri zikuriho? Indibiri zindi. None imwe yo nateye, yo nayiteye umwana utujuje imyaka, umwana wo kwa Rujonjori, naho avukana n'umugore wanjye. Noneho uwundi wono ni uwa muganga mupfumu, yamuteye inda ayitera mugore wanjye. Noneho bari kugambana ngo banyice kugira ngo basigarane iki? Umwana. Ngo bari kumwiyandikaho, ngo cyangwa se bamunyandikeho, ngo bamungerekeho, nibamara kumungerekaho ngo basigare iki? Ngo azageramo amafaranga. Byose ndi kubyumva. Ngira inama pe, ngira inama. Yewe, wa y'ibintu mugabo byose. We rero, umuntu wize ibintu byinshi, yewe ngiye kukubwira inama ya Kigali. Imitekerereze wowe ndabizi barakujyana. Ugiye kugenda mu kabari. Mu Kubyumva kabari. neza. Hey. Numara utumize inzoga, ameza uguzuze wenyine. Inzoga? Cyane, si ibyuma, si ibitari ibyuma, byose uvange. Byose. Numara kunywa umaze kumeneka, urataha, urumva nta kibazo ufite. Ariko nose nawe iyo ufite stress nibyo byukoraga? Iryo niryo banga ryanjye sha, iryo niryo abantu bize baba bafite ibintu byinshi, iryo niryo banga ryanjye. Yampaye, None se uramenye wewe ako kantu ni kabi. Waba waza tukajyana muri ako kabari? We, ngenda unywaga inzoga nyine. Takunywaga inzoga? Oh, ndavuze nari nihaye konji y'ugu munsi. Nihaye konji, ahubwo weho ugereyo noneho unywe nizo udashoboye kwishyura, upfa kugenda wasinze, ibibazo byawe ukabyibwira. Nzinywe ku buryo ndatandika no kwinyaraho? Pe, ku buryo kuragera mu rugo ugasanga nta kibazo. Gacange, urakoze. Urakoze cyane ahubwo. Kubw'inama nziza yungiriye, urakoze, kubera ko ngewe ngo nari nabipanze mvuge gucana mu tsinda ngo umunsi nibwo turagabana, ndafatamo 70,000 byose mbitsinde mu kabari, singo? Cyane, nawe umuhime. Nindangiza ndakuzaniramo nawe, ndakuzanira nawe agicu. Nakubwiye ngo ufite akamaro. Ndatanda nubwo nzi no kureba. Nakubwiye ngo ufite akamaro. No kureba Sha. umuntu nkamubonamo ingende, nareba ingende nkayibonamo ingima. Urakoze cyane, urakoze cyane mugabo. Urakoze cyane. Mu kabari niho hantu hanyuma hasigaye ho kwimarira ibyago. Yewe, ubwira. Iyo nama ni iy'abagabo mwa. Nanjye Sawa ubwo. kandebe ko nagera. Sawa ubwo, mwirigwe. Nawe kanze njye mu tugahunda twa hariya. Sawa. Kuri iki kintu kiba ibigabo byo bicucu biracyabaho we. Ngewe ngo mugire inama ngo yateye inda, ngo ni ukuntu umugore wamutera inda gusa, si kimwe ya kimwe barakoze. Njye nifite ibibazo byanjye, nawe ngo ari kuzana ibibazo bye ngo mugire inama, nazajya arayigira ashaka nigire muri gahunda zanjye. Aho tata ko. Muraho. Yemwe abaho. Oh my God. Ava hano. Umbwire ukuntu Bayiki. Ngo mwana wanjye oya. Nani yari mwaka wa gicucu. You will move out of this Ndi house. kumva nibyo. Nibyo. Ndagutwite. Ndagutwite. Ewa mwana wanjye. Ati. Ngo unadaye ndayiki ko ndaye igicucu bwire. Ibyo ndi kumva nibyo. Ndabikubwiye. Eh, umbonye n'igicucu ingo. Nyine ndabikubwiye. Bwire, ibyo ndi kumva nibyo nawe ndari ibyo. Nyine pa. Nyine pa. Ndakakubwira wowe ko. Eh, nabwo kano ni ngombwa ndakaze mwana wanjye. Sha mana. Puh. None ugiye kunkubita. Ma ambwire. Nyine arambwira. Narambwira. Bwira. Nyine reka kuzima. Byakureba. Bambwiye ibyo umbwira. Eh, wa data we. Nyine mva nkubwire. Ati ngo ndabyaye. Kwa jina la Yesu ndebe. Nahora n'akaga. Ah. Ngo tayu. Ndabari bose bagiye. Bagiye he? Mbizi bagiye. Eh, akatara abantu bose ari mu nzu ndamuzi neza. Uriyo bagiye. Namuhaye umukwe wanjye, namuhaye umukobwa wanjye, muzi neza. Wewe ikindi igisambo karundura. Umva ngo mbwire. Nuko bagusize hano. Nuko nibyo. Nene ibyo ndatwite. Uvuze ngo? Mama!